Urakaza neza mu rubanza. Right now wiviriye Togo, my nigga. Vuga amazina yawe, urubanza rutangire. Yes sir, my nigga Bruce Busido Kinyatrap, Kinyatrap yo, Kinyatrap shit. Ni izina bwoko ki? Nta kiremwa muntu twigeze turema cyitwa Bushari. Uri gutinza urubanza. Vuga amazina yawe dutangire. Ah, ubwo yanubwire se. Oye boy, ubwiye ni Laos cyangwa ni Ifemebo? Oye boy, ubwiye ni Laos cyangwa ni Femebo? Uri gutinza urubanza. Vuga amazina yawe dutangire. Yes sir, Big Papa. Hagenimana Jean Paul. Jean Paul, ubu nturajya mu ijuru cyangwa ikuzimu. Oye boy, ubwiye ni Laos cyangwa ni Ifemebo? Oye boy, ubwiye ni Laos cyangwa ni Femebo? Uru rubanza nirwo riri bugene aho uri buze kujya. Naribi kuko iyo intro yawe wallahi iri kuzura abapfu bapfuye muri 1900 sikumbuka. Gabanya amagambo, uri kuvugavuga cyane. Kuvuga bihoraho rega, nipfira kwa shitani tuzavuga, no mu ijuru rega tuzavuga. Se wumva ngo mu ijuru bubirirwa baririmba, bakaraba baririmba? Ese urumva nitujya mu ijuru tuzakora iki? Ubwo ni kubizi. Mbere y'uko urubanza rutangira, ibyo ni bike ufite mu mutwe? Iyi ngiyi bayita ibarage, iyi imazemo iminsi mike. Icyo ugomba kumenya ni uko ibyo bintu utemerewe kubyinjiza mu ijuru. Ndashyiraho inka y'ingombo se, ndashyiraho ishashi y'ubushesha, ndashyiraho sibabolingo. Urubanza ruratangiye. Yes sir, Big Papa. Icyaha cya mbere ushinjwa ni ugukoresha ibiyobyabwenge. Yawawe kazontra metro ela mesontro ketro centro ya metro kafunyo ifunyo fafenyo fefekete amafunyo senyo fonyo. Ibyo bintu uvuze ntaho bihuriye n'icyaha ushinjwa. Ubwe neza urumogi. Yeah? Aha hari nko muri 2011 man, oya, 2012. Icya mbere ni uko wabinyweye, icyo kiraguhamye. Mwebwe. Up. Icyaha cya kabiri ushinjwa ni ubupagani. Twakohereje muri korali ngo ukore umurimo w'Imana, urangije uvamo. Ariko broski, byari bigoranye no muri korali, kuko ukigera muri korali ntabwo uzi gutsindira umwanya w'imbere muri korali. Ibyo ntabwo byari gutuma uva muri korali, wari kwitonda ugahitamo neza. Nta mahitamo dufite, twarasaze. N'iki kiraguhamye. Mu bigaragara watereranye Imana ukurikira iby'isi. Ubundi hashtag ngenderaho, isi ni yanjye nanjye ndi uw'isi, urumva na shitani nawe yitwararike. Warahindutse cyane. Niki cyaguteye kugera mu isi ukitwara gutya? Iyo ugiye i Roma ugomba kugenda nk'Abanyeroma. Kubera ko wishinze iby'isi, ukishinga n'ab'isi, ukumva amagambo mabi bakubwira, ugiye. Njye nta jambo nigeze mbwirwa, ahubwo njye naribwiye man. Urubanza rurakomeje. Ikindi cyaha ushinjwa ni ubusinzi bukabije. Yewe noneho kuri kwibara tureke kurya imboga broski, eh? Amagambo, ubusinzi ushinjwa urabwemera? Njyewe sinywa. Nawe urisetse. Kubera ibyaha byose biri kuguhama, ugiye kujya kwa Satani. Nginde ako murababaza, kumbe murababaza, murababaza, eh? Wabigize urwenya cyane. Ubwo si ukubera ko utazi ibintu bibera kwa Satani? Kwa shetani binywera amaraso gusa, nta nubwo bahindura pozo. Nibyo koko. Gusa si ibyo gusa, hari n'umuriro uhora waka. Ubwo rero urumva neza ko ari mu Gusa ushobora kuza ukankubita, ukanyicagura, ukansiga uzi ko njyewe napfuye, man, ukigendera. Nyagasani afite ibimamiyo bye. Ibimamiyo ni amaboko. Mbere y'uko mfata umwanzuro wa nyuma, ndashaka ko uca bugufi ukicuza ibyaha byose wakoze. Siba, niga, vuga, pfusha, ndeba koko niba ari byo. Ndabizi undusha kunimba agahinda n'imimba we. Ceka, ibyo nakubwiye ntabwo wabyumvise. Jese wambwira iki ko njya mu ntare nkazitata muri myasaye? Njye meze nk'umuzimu, ntabwo mfatika meze. Kubera ko udashaka kwicuza, ntibagukingurire ujye mu muriro utazima. Ah, ubwo yarubwire se? Ubwo nari nzi ko nyine ari ibintu bisanzwe, bro. Wibeshye rero, nta mikino dufite. Tugomba kwikunda, man, tukamenya ko umwana niba akosheje ukamenya inzira wamukosoramo, akapana ku. Wowe nta mwana ukurimo. Ubu ngubu niyo wantwara, nudashaka no kuntwara, shitani nawe niyo yantwara. Ubu niyo nahita nsezera ibipipo byo ku isi. I don't give a fuck.